Muri icyo gihe Yesu aravuga ati dawe mutegetsi w'ijuru n'isi ngushimiye ko ibyo wabihisha abanyabwenge n'abahanga ukabihishurira abaciye bugufi koko dawe niko wabyishakiye byose nabyeguriwe na data kandi nta uzi mwana keretse data nta n'uzi data data keretse mwana n'uwo mwana ashatse kumuhishurira Nimungane mwese abarushye n'abaremerewe nge nzabaruhura nimwikorere umutwaro wanjye kandi mundebereho kuko ngira umutima ugwa neza kandi nkoroshya muzamererwa neza mu mitima yanyu koko rero umutwaro wanjye uroroshye nibyo mbakorera ntibiremereye iyo ni evangeli ntagatifu Mbaga y'Imana kuri iki cyumweru cya 14 gisanzwe amasomo matagatifu tuzirikana kiriziye umubyeyi wacu yateganije ko tuzirikana araduhumuriza yuzuye ihumure icyakora kanadutera kwibaza cyane cyane ko kuko twabyumvise mu gitabo cy'umuhanuzi Zakariya somo rya mbere uwo mwami uwo mutegetsi uje uganje ari wakaza ari umuntu uciye bugufi ari umuntu woroshya yicaye ku cyana cy'indogobe kikiri gitoya ubundi ntahanga n'abaturage bakwishimira kuyoborwa n'umuntu w'umunyantege nke nyine udafite imbaraga kuko umuyobozi wabo agomba kugaragaza ububasha agomba kugaragaza ko ashoboye kuyoborwa rero ntudashoboye ubanza nta muntu wabyifuza cyane icyakora uhoraho abwira umuryango we ko uwo mwami ari we uzabaha kunezerwa byuzuye ko ari we ubazaniye amahoro ko agiye kubatangariza amahoro ko ingoma ye izava ku nyanja ikagera ku yindi ko ingoma ye izahoraho iteka Yesu Kristo arabigaragaza kuko uwo mwami n'uwundi wavugwaga ni Yesu Kristo abigaragaza rero avuga ko tugomba kumureberaho ati nimundebereho kandi mungane mwebwe abarushye n'abaremerewe ndagira ngo mukuzirikana kwacu rero duhere kuri aya magambo nyagasani Yesu Kristo kuko Yesu Kristo atwizeza iruhuko Yesu Kristo utwijeje iruhuko kandi akanadutwaza umutwaro wacu avuga ati nimwakira uwanjye uwo mbaha ni wa wundi nyine watwaye umutwaro we ni wa wundi wikoreye umusaraba ni wa wundi wahetse umutwaro we ni wa wundi wahetse umusaraba ariko ashaka kugira ngo twe tworoherwe agira ngo intugu zacu zidahitana cyangwa se ngo tugire akababaro gahoraho ahubwo agashaka kuduha umunezero ngo muzamererwa neza mu mitima yanyu nimubigenza mutyo Yesu atwijeje iruhuko kandi akabigira adusaba gutwara umutwaro we kuko ngo wowe woroshye ibi bintu uri muntu yavuga ati bigeze biteze kandi Yesu Kristo si utubwira ko kumukurikira bitoroshye si umubwira ko kumukurikira bisaba kunyura mu muryango ufunganye si utubwira ko tugomba kugurisha ibyacu byose tukamwoma mu nyuma si we wabwiye abigishwa be ko washyize ikiganza ku igari agasubira inyuma uwo ngo adakwiye kuba uwe ko ivanjiri yewe n'abamukurikiye n'intumwa ze zirabihamya cyane cyane Paulo mutagatifu ko iyo vanjiri cyangwa se iryo juru giye gukanwa n'ibyihare hanyuma se atangiye kutubwira ko byoroshye guti bavandimwe kuba nyagasani Yesu Kristo twizeza iryo ruhuko igiye dutwaye umutwaro we kandi akatubwira ko uwe woroshye nuko umutwara duha ari ugukunda
n'urukundo kandi burya urukundo rworoshya byose. Kristo Yesu akuzwe. Mwari mwabona umuntu wari uremerewe rwose n'umurimo ahawe n'icyo ari gukora, ariko yamara kumvira ibanga, yamara kumva ko urukundo nakunda, ibyo biraza kumworohereza mukabona uko ubuzima bwe buhita buhinduka. Ya agiye kubona yibona mu burwayi se, agiye kubona yibona ahombye, agiye kubona yibona ari umuntu utsinzwe, agiye kubona abona hari ingorane zitandukanye z'ubuzima, ariko amaze gushyiramo urukundo ibyo binako kanya bitabimworohera. Gukora icyo ukunda ntabwo bishobora kukubera umutwaro, cyangwa se gukunda icyo ukora ntabwo bishobora kukubera umutwaro. Ni byombi, gukora icyo ukunda no gukunda icyo ukora. Ubwo hari tuvuze mu mirimo muri ya mitwaro itandukanye, igihe umuntu ari ku murimo akunze n'imvune akenshi ntazumva, si byo bakristo? Yari ibintu kunze, yari ibintu kunda, ubwo tuvuge noneho ku mirimo. Icyo gihe ntabwo n'imvune upfa kuzibona, niyo zihari uzihanganira ku buryo bworoshye, ku buryo bukoroheye cyane, ku buryo umuntu utari mu mwuga nk'uwawe cyangwa se mu murimo nk'uwo nguwo yibaza ukuntu wihanganira ibintu nk'ibyo ngibyo bikamuyobera. Umuntu utari muganga aravuga ati nabigenza ne, dore igihe cyose baramuhamagaye ngo dore inkomere zirahageze, akiruka akiruka. Umuntu utari umusirikare yavuga ati ntabwo mpeka iyo mbunda. Umuntu utari umwubatsi cyangwa se utari umunyeshuri, utari mwarimu, aravuga ati ntabwo nakwihanganira izi mvune ziranga. Ariko uri gukora uwo murimo awukunze buri gihe rwose imvune ni nkaho zigenda, niyo zihari ntabwo upfa kuzumva nk'umuntu utari mu byo akunda. Kristo Yesu akuzwe. Niyo mpamvu rero umutwaro wa Nyagasani Yesu Kristo aravuga ngo wo uraba woroshye, kubera iki? N'urukundo atuzanishye, n'urukundo aduhekesha, niwe twako twavuga. Uwo musaraba ni umusaraba wuzuye urukundo, kuko nawe yarawuhetse kandi awuheka kubera urukundo, awuheka kuko ari we rukundo. Ni nkaho umusaraba yawutwaye avuga ati dore aba bantu ngiye kubaha ubuzima, ngiye kubakiza nta kabuza, ibi ngibi ndabyiyemeje, ngo uruhanga rwa rukomeza nk'ibuye. Nahoze mbwira abo twari kumwe nkihangane, ntanze ingero zitandukanye. Umusirikari anyegereye ari kuvuga ati ariko nkanga ati padiri koko atugungana uti, nuko ndamubwira ningana nya nyine. Arakomeza ati nk'ubwo se imyaka, ubwo atangira kuvuga n'iby'imyaka, yego byiza, yakiganiro cyiza nakunze cyane. Arakomeza ati ubwo se uzagira 30, 40, 50, 60 turashaka umugore? Ndakomeza turaganira, yego turakomeza turaganira rwose, ariko byari bishimishije rwose. Noneho aravuga ati umva ati wowe rwose ibi bintu ni ibintu mwagombye kuvamo muka donc hari ubundi buzima buryoshye, ambwira utuntu twinshi rwose. Nuko rero muri ako kanya ndamubwira nti rero nurabona iyo mbunda yawe iri ku itako, ubu ugiye kurara ahangaha, kandi ko byari bugende koko urarara undaririye, ngiye kugenda nsinzire nk'agahinja undaririye, ejo bizagenda uko? Nawe yego mu mwuga urimo kuko bikunze, nta kabuza imvune zirimo ntabwo upfa kuzumva, nanjye nuko rero. Yesu Kristo yavuze ko atuzaniye umutwaro
we kandi woroshye ni ukuvuga ngo ibintu byose biri kubabaho ibintu byose murimo nimushyiremo nimwuzuze mu rukundo maze mubone ngo wa mutwaro wari guhetamije watumaga intugu zawe zihetama wumva ukuntu uroroha umubyeyi utwite ahari umuntu utari utazi ko ashobora kwihanganira ubabare bujyanye no gutwita no kubyara abirebera kure akavuga ati uriya muntu aragowe rwose nyamara we kuko uwo atwite uwo atwaye amukunze azi neza ko agiye gutanga ubuzima ndetse n'igihe amaze kumubyara arakomeza akamwitaho kandi bitamuteye rwose imvune cyangwa se izo mvune ari kuzakira mu rukundo ntiyumve ko rwose avunika ahubwo akabigirana urukundo ndetse n'ubwitange Yesu Kristo rero ni nkaho atugezaho ngaho kugira ngo nayo mategeko yose n'uburyo tubaye hano ku isi bigende byoroshywa n'urwo rukundo tumukesha atari urukundo rusanzwe ubu buri wese muri twebwe afite umutwaro we ahari reka mere ku bantu ku bakiri bato mu misa zasabwe hari harimo n'ababyeyi basabira abana babo gutsinda neza ibizamini wahari umutwaro cyangwa se umusara wavuga ngo usumbye indi misaraba yose muri aka kanya muri iyi minsi muri iyi myaka ushobora kuba ari ubukambwe bwawe ushobora kuba ari icyo kizamini wa muragane ni warabana niba ari urubyiruko ashobora kuvuga ati fiance wanjye ese azabameza ate cyangwa se turi kumwe turi bugende turi bukomezanye neza gute umurongo kiriziya yifuza nyagasani ashaka cyangwa ndibwubahe ababyeyi kuruhe buryo ko turimo dushogoranya kubera gushaka no kugaragaza ko ari kugenda kura abegiye mbere ababyeyi bakavuga bati ubuzima bw'urugo ndabona butoroshye yewe harimo nuvuga ngo dore ndi kurumbya mu rubyaro ndi kurumbya mu rushako icyo gihe bikasa naho bikubereye umusaraba muri iki gihe cyangwa muri iyi minsi ushidushatwa nakomeza abakuzi abakambwe bavuga bati dore ubuzima bwanjye aho bugeze ndi kubona ko butoroshye yewe ni indwara ubanza ziba zabaye nyinshi nubwo ziza ku myaka yose ariko ubanza ziba ziyongereye kurusha n'ikindi gihe uko umuntu yakira uwo musaraba rero usumbye indi dushaka uvuga umusaraba umwe uri gusumba indi yose muri iyi minsi muri iki gihe cyawe winjiranemo rwose nk'umuntu winjiye mu mutwaro umuntu winjiye mu muba cyangwa se mu kintu agiye gushyira ku ntugu ze ku mutwe we ushyire mu rukundo maze urebe ukuntu ibyo bintu bigiye kukorohera ushyire mu rukundo cyeza Yesu Kristo maze urebe ukuntu ibyo bintu bikorohera Yesu Kristo ati nimungane mwese abarushye n'abaremerewe nge nzabaruhura iyo mitwaro yawe uwo mutwaro navugaga umwe nibura ukavunjamo rwose ukavuga uti iki kintu kandi mu mitwaro iremereye cyane harimo n'ibyaha ibyaha n'umutwaro uremereye cyane uwo mutwaro uremereye ukavuga uti iki cyo niwo musaraba iki cyo niwo mutwaro uremereye muri iyi minsi cyangwa se muri iki gihe wo muri iyi myaka icyo gihe rero Yesu Kristo aravuga ngo nimuwunzanire nzanire uwo mutwaro nzanire ubwo burwayi nzanire iyo mihangayiko nzanira ubwo buzima wumva ko busa naho buri kugenda bukuremerera niyo yaba ari umurimo mu nzego za kiliziya ukawumushyira icyo akora ni iki aravuga ngo nimwikorere umutwaro wanjye kandi mundebereho tukamureberaho rero yabigenje ate Yesu Kristo yakomeje guheka uwo musaraba kubera urukundo afite nyagasani Yesu Kristo udukoranirije muri ukarisiya ntagatifu aragira ngo nyine tumurebereho mbere na mbere kandi twibuke ko umutima we ugwa neza ndetse akoroshya tugana ku musozi wo kuzirikana kwacu muri iyi minsi abantu bari mu biruhuko bavuga bati reka tworoherwe abanyeshuri
abari bafite imirimo itandukanye hari ibigabanukaho kubera tuba tugeze mu gihe cy'iki. Ni byiza ko tuzirikana ahantu hari iruhuko ridashira muri Nyagasani Yesu Kristo, ndetse ko adutegereje muri iryo ruhuko ryo mu bwami bw'ijuru, kuko ibiruhuko nyakuri ni ukubana n'Uhoraho ubuziraherezo, ni ukugendana nawe wa mugani nk'uko tubiririmba ngo nyemerera ngendane nawe. Yesu Kristo utuza kandi woroshya, twifuza ko imitima yacu ayigira nk'uwe tukamureberaho. Abato rero barabyemera maze bakoroshya, bagapfukama imbere y'Uhoraho, bakibuka guca bugufi, bakamwereka ibibaremereye byose ku buryo bunyuranye. Abaremerewe n'imitwaro twese tumupfukama imbere, kuko turi abanyabyaha. Uwo mutwaro arashaka kudutura, naya mitwaro yindi kandi naya misaraba yindi nayo arashaka kuyidutura, kandi ayitura abemera guca bugufi. Niyo mpamvu avuga ati, dawe umutegetsi w'ijuru n'isi, ngushimiye ko ibyo yabisha abanyabwenge n'abahanga. Ibyo Yesu Kristo yabivugaga amaze kubona ukuntu abigisha amategeko abafarizayi bari gupinga ibintu avuga, kandi bari bibwiraga ngo n'abahanga, ariko akabona ukuntu bari kurindagira. Akabona kandi hari imbaga y'Imana ikomeza kwakira uwo mukiro Imana itanga, nuko araterura ati, dawe umutegetsi w'ijuru n'isi. Ni nkaho yavugaga ati, papa mubyeyi, ndagushimira ko abantu bose bemeje guca bugufi muri gitondo muri Regina Pacis, bose ubahishurira amabanga y'ingoma yawe. Kandi ni koko Nyagasani aradushaka gutyo. Mutagatifu Tereza umwana Yesu ati, ni akayira gatoya gatuma twakira ibanga ry'urukundo, kuko Bikira Mariya yaduhaye urugero rwo kwakira iryo banga, ni uguca bugufi, ni ukwiyita abaja, maze tukabona uko atwerereza ijuru. Koko nitwinjire mu mutima w'Imana, Imana ikunda. Yesu Kristo rero asingiza Imana niyo yabonaga abantu batari kwakira inkuru ye, inkuru nziza. Ese muri echec, ese igihe tubona twatsinzwe, ese igihe tubona turi mu bigeragezo, nako dushimira Imana. Yesu yateye hejuru ati, dawe umutegetsi w'ijuru n'isi, amaze kubona ko bari gupinga ibyo avuga. Dawe ndagushimira. No mu gihe abona ko hari abatari kwakira ibyo avuga, nabwo ashimira Imana, hagashimira Imana ko hari abari kubyumva. Nangaha nuko bimeze. Wasanga ari umuntu wibereye simbizi muri mu modoka, aratega mukanya cyangwa se yasize aparitse, uko umunsi mukuru ukurikiraho biragenda, wibereye uko ateganya ubuzima buraza gukurikiraho muri iki cyumweru cyangwa se mu munsi, mu masaha arabasigaye uyu munsi, akibagirwa icyo Imana iri kumubwira. Ariko byo ntibibuza Yesu gushimira Imana. Nawe rero tukagutumira ngo jya muri louange, ushimire Nyagasani kubera ko yaguhishuriye ibanga ry'umukiro we. Tugiye gusangirira ku meza ya Nyagasani, kandi twibuke ko ari umubyeyi wacu, ni dawe, ni papa, ni mama, ni umubyeyi. Yadutumiye rero kugira ngo turusheho kumererwa neza mu mitima yacu, ngo tuzamererwa neza mu mitima yacu, kuko umutwaro we uroroshye, ni rwa rukundo ashira mu mitima wawe. Maze ndabifuriza ko mu gusohoka muri kiliziya mugenda mwumva intugu zanyu zibaye leje, donc nawe umva waguruka wa mugani wa Mutagatifu Tereza wa Vila ati, ndashaka kuguruka nka kagoma, sinshaka kumera nk'ibintu by'ibikamyo bigenda nahoze ndikugenda inyuma, nkabona ukuntu byatambamiye izindi modoka kubera ko gihetse ibintu byinshi, kikanyira gahoro, cyandara kubera ko gihetse. Nyagasani Yesu Kristo rero arashaka gutuma uba leje, kubera ko wakiriye byose mu rukundo, kubera ko wakiriye urukundo rwe, ni koko Imana idushaka icyo. Kansoreze kuri aya magambo ari mu ndirimbo
padri Theodos mwitegere ariko yayakuye muri Zaburi 133 agenda yaterateranya n'andi magambo cyane cyane amutagatifu Augustine ati umutima wanjye uratuje nk'umwana w'igitambambuga mu gituza cya nyina arakomeza ibyo hagati ndabisimbuka ati ndagushimira dawe kuko uhitiramo abaciye bugufi ukabahishurira amabanga y'ingoma yawe unkomeze mpore ndarikiye ubwiyoroshye unkomeze mpore mparanira guca bugufi mpagarikira nturize muri wowe kugeza igihe uzampamagarira kugeza igihe nzanogokera nyagasani Yezu nabane namwe.